nkiri umwana muto nigeze kuba umuhereza nyine bano bahereza mu kiliziya. Ubwo rero kubera ko abantu imyitwarire yanjye babonaga ndi umuntu witonda, ntabwo uzahapadiri to uzahapadiri nyine. Imyitwarire mi iradukunda nkaba ndi umu artiste nkanywa life painting ndetse na sculpture. Akenshi nkunze gukora kuri Envision Rwanda ni naho nkorera muri rusange. Navutse muri mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo. Navutse mu 1996. Mvuka mu bana bane, turi abahungu gusa nkaba ndi imfura. Imfura ni ikintu kindi gikomeye kuko umeze nk'undi mubyeyi w'abo bana, uri nk'umubyeyi wa gatatu. Kuko akenshi ababyeyi badahari niwe bagushinga ngo urebe barumuna bawe. Icyo ni cyo bankoraga nyiri umwana mutoya, akambwira ngo barumuna bawe ugomba kubashyira ku rugero ku buryo bajya ku muco. Nize mu bigo bitandukanye nka primaire niho nize, secondaire niga ku kigo bita Saint Jean Nyarusange. Ngira amahirwe njya kujya kwiga ku Nyundo, Ecole d'Art de Nyundo. Niho nize ndaharangiriza. Maze kurangiza niba navuze ngo reka nshaka ukuntu nzi Kigali kugira ngo nkomeze nyine ati nkunda, kuko mu ntara nyine ati ntabwo bizamutse. Icyiza ni ukubanza ukaza hano nyine aho bayikunda kugira ngo uzajye n'iwanyu ujye kwiteza imbere. Ubwo rero injiye ngira amahirwe niga univesite, aba ariyo nkomeje kwiga. Nimara kugera i Kigali byari hatari, kuko hari abartiste benshi cyane. Kandi ugitangira ko natangiye nkora bino bya buralirwa byo gushushanya ku bikuta, nicyo cyari cyanzanye i Kigali. Mbona nyine nabyo ntabwo bivamo, ndavuga ngo reka nshake ikintu nahimba ku buryo abantu nyine bagikunda, nkaba ndi unique nyine, nkaba nta wundi munyihuriyeho. Kuko njye navutse nyine nkoresha ukuboko kw'imoso, ubwo ni nako nakomeje gukoresha. Birahinduka nyine kubera ko kera abantu bangaga nyine abantu bandikisha imoso, ndahindura bangira ku ndyo. Ibyo byatumye nyine amaboko yanjye amenyera nyine yose gushushanya. Ubwo rero nanjye gukora kwiga life painting, kuko ngenda nzamuka nyine nkajya mbona amashow makeya nkakora buhoro buhoro nyine ndazamuka. Icyo cyatumye nyine mvuga ngo Kigali nicyo kintu cyangoye cyane. Ikintu cya mbere bikundira ni uko mbikunda, kuko abantu benshi nyine yajya ukora ikintu udakunda ukajya mu kintu for money gusa, ariko njyewe mbikora for fun ndetse bikananyinjiriza. Kuko unshyize mu kindi kintu ndumva ntabwo byagwamo, ntabwo byashoboka ko naba ngiye mu kintu nakunda. Paintings ubundi natangiriye aha ngaha muri nakoraga amatablo asanzwe gutyo, ariko narazamuka nyine. Kuko ndi kuvuga nyine mvuye ku Nyundo, kuko ku Nyundo ni ukwiga nyine. Uri kwiga uzi ko nyine uzagera hanze ukagafata vuba, ariko ntabwo ariko bimeze. Ngeze hano i Kigali nyine natangiye gukora painting zisanzwe gutyo, ariko nafite ahantu ho kuzexpoza. Ndavuga okay, noneho reka nshaka ikindi kintu gishobora gutuma za tablo zanjye zikundwa. Ubwo nkajya nkora practice. Hano harimo icyumba nakoreshaga cyari studio yanjye nigiragamo live painting. Icyo niho nirirwaga amanywa nijoro ndi kwiga nyine ibyo byo gushushanya live. Ngira amahirwe nyine nza kubona ahantu nzajya nkora show buri wa kane kuri Kigali Art Center. Nkajya njyayo buri wa kane. Ubwo rero nza kugira amahirwe mpura na Peter umunsi umwe, akariho founder Envision. Ubwo rero arambwira ngo nyine arifuza ko twagira na appointment turahura, niho ubundi painting nyine isa nkaho yatangiye byanyabyo nyine nkajya nkora live painting. Mfite ebyiri, mfite iya feyira nyine yo kuba narameze nkaho nsinzwe, mfite n'iyo gutsinda. Iyo gutsindwa ariyo mera kuko niyo yasekeje, kuko nagiye barampamagaye njye kuri stage ndibuka ari muri event yitwaga Bookmaster event, ntabwo ikomeye cyane nyine ndiya miniya nyine ntabwo nari nzi yuko nta buri kintu nshushanya. Nari narize nyine gushushanya ruzahirwa, ariko namumenya neza
umwami Mutara Rudahigwa ngo ntangiye kumushushanya nyine birapfa bifuye nyine ari ukuntu bipfa nyine kuba se ndi debriya gute nyine ndi debriya nkoramo undi muntu ubu nicyo kintu gishobora kuba cyarambayeho nyine ndi debriya ariko nzi ko na feyirinzi niyo navuze na feyirinzi ariko byabaye sakisesifuru kuri njye kuko abantu bakunze icyo gishushanyo ndetse baranakigura kurusha iyo nza gukora Rudahigwa hashobora no kutari kugurwa ikindi cyabaye sakisesifuru ni uko nigiye gukora muri cyanshimishije ni ukuntu nagiye gukora life painting mu gihugu cya Angola abantu nyine bakunda life painting bakajya baza bakantira brush bakagenda bagashushanyaho nabo gutyo nyine igishushanyo cy'abantu benshi nabikunze kuko abantu benshi nyine bakunze uko nashushanyaga kenshi mbibona iyo ndangije gukora life painting nyine ndangije gukora painting nk'urugero imbonankubone abantu bari kundeba ukuntu nyine bakoma amashyi ndetse agakunda action zanjye aho niho nyine mvuga ngo bya bintu byanjye koko birakunzwe uyu muntu tumaze guhura ni madamu Jeannette Kagame kuba nari numva twahuye numva ko ari ikintu ngezeho nari ndi muri event navuga ko hari bahitaga Global Gender Summit yari yabaye umwaka ushize mu kwa cyenda numva nayo yabaye yari yahuje nyine abantu ba women empowerment bagiye batandukanye mu ku isi hose ngira amahirwe rero banturanya kujya gukoramo life painting ndetse na exhibition ari guhita nyine ari guhita ahantu hari icyapa cyanditseho life painter Remy from Art Rwanda ubuhanzi akorera Envision Rwanda araza nyine abona ibishushanyo twexpose araza nyine amara mu ntoki nicyo kintu nyine mvuga cyambayeho gikomeye indi mpano mfite nk'iyo nko kubyina nibyo nkunda gukora nyine urebye iyo ndi hano kenshi kuko hagiye bishoboka ko nayikoresha muri life painting kuko hari nk'ama life painting mfatanya n'ababyinnyi gutyo kuko muri painting akenshi harimo amakare aba artiste badakunda gukoresha ari ano agize amakara nyine ayangaya buri muntu wese aba abona kumbi ari andi makara menshi nyine aba ahari umuntu nyine nshimira cyane ni umuntu w'umwatisite bita Dodi twakoranye nyine wall painting kuko yari yarabimenye mbere akajya ayakoresha nanjye rero ntangira kwiga kuyakoresha ayo mabara kuko ni amabara iyo uyabonye nyine adasize ubona asa nabi ariko iyo agiye kugishushanya aba asa neza experience bafite ni ugukora exhibition nyine nini cyane ugasanga yatumiwe abantu benshi kandi bari class icyo ni cyo kintu numva bandusha cyane nyine aba artiste bakomeye ikindi nyine ni uko baba bafite nyine product nyinshi nyine agafata umunsi wose nta kindi kintu akora ari gukora artwork ibyo bintu nimbigeraho ari byo bintu ndi gukora ntari gukorera abandi cyane aba ari njye uri kwikorera cyane numva ari byo bintu bizanshimisha mama yakundaga gufata deprikata agashyiramo grafeze mo hagati habi nyine ku buryo ibi nk'ikayi nkakunda gushushanya niga primary ubwo ngubwo ngiye na secondaire ngira amahirwe niga ahantu babikunda ajya atsinda amarushanwa gutyo nigiye no gutsinda amarushanwa mu karere kose nyine natsinda gushushanya ibintu by'amazu gutyo ubuzima busanzwe ikintu nkunda ni ukuba ndi kumwe n'abantu twishimanye ni cyo kintu nkunda kuko umuntu nyine nyeretse ibyishimo nanjye nyine ni cyo kintu mwereka nta bintu by'uburyarya abo bantu nibo nkunda life painting mbere yari iri hasi cyane kuko ntabwo nari mfite ahantu nyine na performingira
ahantu hambere hanzamuye ni Envision, kuko niho yamaye nyine performance nyinshi. Life painting hariya haje abashyitsi, gutyo ikindi nshimira ni abantu bayizamuye cyane ni Buto Foundation muri Art Rwanda. Nyine tujya gukora amarushanwa tukagenda dukora nyine life painting, bakanumira mu anama yabo, abantu bakagenda bamenya, urumva ko ari ahantu yavuye irazamuka. Ejo bundi nkoraba muri Iwacu Muzika, nyine ntabwo numvaga ko byashoboka, aho nyine byabaye byiza cyane. Life painting kuko abantu benshi batangiye kuyikunda ndetse n'abatisti bari kuyiga nyine babonye, kuko ndumva bashobora kuba ndi mu wa mbere bayikoze, abandi bashobora kuba bayikoze ari profession nyine, ku buryo nta kindi kintu bangikanye nacyo cyane. Ubwo rero ndumva mu myaka nk'itanu ndumva abantu benshi bazaba bamaze kumenya agaciro, kuko nicyo kintu gishobora kuba kigaragaza agaciro ka art, kuko uri gushushanya umuntu ari kukureba. Abantu benshi nyine bumva ngo waprintinze, wagize ute, hari izindi tekinike akoresheje, ariko uba uri gushushanya umuntu ari kukureba. Rero abantu benshi niyo mpamvu bari kudutumira mu bintu by'amanama, kujya gukorera mu mashow nyine, kugira ngo bamenye iyo ati ni iki, kuko abantu benshi mu Rwanda ndumva agaciro ka ati ntabwo barakamenya. Kwitinya cyo ni ikindi kintu, kuko abatisite benshi cyangwa se abantu bashushanya focus yabo aba ari amafaranga, usanga nyine ari kuvanga ibi bintu ni amafaranga, cyangwa umuntu abigiyemo ari mu yindi kariya akavuga ngo ibintu bibamo amafaranga, ukabona abigiyemo. Ikintu nyine nabagira inama ni uko wakora icyo kintu nyine ukunda, icyo kintu ukunda nicyo nyine numva cyakugirira akamaro. Niwitinya cya mbere ni uko ubanza ukabikora nyine ukatinyuka, numara gutinyuka uzakora, nukora nyine amafaranga azaza. Ikintu nababwira ni uko habayeho nyine ikintu bita crise mu artiste cyane, ndetse kuko abantu nyine dushushanyiriza benshi nyine ni abantu baba ari ababizinesimani cyangwa se bafite nk'amahoteli y'iki, ugasanga nyine kubera ko nta bashyitsi baza byaragabanyutse. Ikintu nabagira inama ni ugukomeza nyine, nimba bafite ububasha bwo gukomeza gukora bagakora, bizi ko twese nyine crise zatujemo bagakora, ndetse niyo yaba ari n'urubyiruko rusanzwe bagakora, aho kugira ngo bajye mu bindi bintu bibarangaza, ndetse bagakomeza kwirinda covid